intambara ya Kongo ni y'Abakongo ntabwo y'Abanyarwanda cyo cyumvikana. Intambara ya Kongo ni y'Abakongo ubwabo ntabwo ari iy'Abanyarwanda twebwe mu Rwanda. nta n'inyungu turufitemo nta n'icyo tuyishakamo ndetse ko bafite abanzi bacu interahamwe n'ibiki ariko babikemura ko byarasabwe ko interahamwe tukeneye ko bataha batashobora gutaha bajyana ibyo nibatabikora ubwo hari ibindi ariko pa nawe intambara ni y'Abakongo. Bariya abantu barwana muri Kongo bavuga ikinyarwanda n'abaza Masisi n'abaza Rucuro n'Abanyamurenge bo mu murenge n'ahandi si bemeze nanjye guca umugani mubi babona ko ntukanye kana kujya mu mugani ukunze amata kugira ngo umenye neza akwiye no gutwara n'iyakamwa. Ukunze amata ntabwo akunda amata ngo wanjye nkaho yakamye bashoboka. Bariya n'Abakongo bagabanya Afurika bayigabanya abera. Bariya abantu babakatiye muri Kongo siko bimeze babakatana n'ubutaka bwabo. Urugero u Rwanda barukata babakatira biriya byageraga kuri barabajyana ntabwo ngo ntibagende ubusa n'ubutaka urabaha ntimubyumva se ni ibintu byoroshye cyane. Abandi bakavuga twebwe ubutaka badukatiyeho turi Abanyekongo badukatiye ku buno butaka murabuturuka naho ngo tujye tuvuga ikinyarwanda ariko turi Abanyekongo twakatiwe ururimi rwa Rusanzino. Nase bababwira ngo nimugende n'ubutaka bwanyu bakurikire ntabwo byoroshye. Niyo mpamvu ya ntambara izagumaho ntabwo byoroshye kugeza igihe ubwabo bazasutengaho ikibazo cyabo bakemera ko bafite uburenganzira bakabana mu mutuzo kuko basangiye igihugu basangiye ubutaka. Ari abarimo barwanya uyu munsi ntabwo bahakase ari abarwana so bahakase